Twongeye kuba ikaze bakunze mwese ba Kigali Magic aho muherereye hose turabasuhuje cyane ndetse tubifurije ikaze kuri uyu munsi. Kigali Magic nk'uko twabibamenyereje tubategurira amakuru menshi yibanda ku myidagaduro, amakuru y'imikino ndetse n'inkuru ziba zitangaje utapfa gusanga ahandi tugenda dukurikirana ku isi ahantu hagiye hatandukanye. Kuri uyu munsi Kigali Magic sinari gutegura inkuru itangaje, gusa ni inkuru imaze igihe cyangwa se muri iyi minsi imaze iminsi ica ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi cyane batandukanye bakoresha imbuga nkoranyambaga bibaza ibintu byinshi cyane, bibaza ese niki cyabaye, byagenze bite. Ndagira ngo nkurikire muri aka kanya kugezeho byinshi kuri ibi ngibi. Ndakwibutsa gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, ndetse niba atari ubwa mbere nkomeza kugushimira inkunga y'ibitekerezo mukomeza kuduha, ndetse n'izindi nyunganizi mukomeza kutwoherereza turazibona kandi turazishima. Kuri uyu munsi naguteguriye inkuru igaruka ku mukobwa twari twabagarukiyeho n'ubundi mu minsi yashize, ariwe Uwamwezi Nadege, abantu benshi bamenyereye muri City Made cyangwa se uzwi ku kazina ka Nana. Mu minsi ishize nibwo twari twagarutse ku rugendo uwitwa Nana yaba yaragiriye mu gihugu cya Dubai, aho twabigarutseho byinshi cyane tuvuga uburyo yari yagiye Dubai mu bijyanye n'ibikorwa bye asanzwe akora bijyanye na sinema, ndetse ntiyari yagiye wenyine ahubwo yari yajyanye n'inshuti ye y'akadasohoka bakundana cyane bahorana umunsi ku wundi ariwe Young Grace. Mu by'ukuri ariko ntitwabashije kumenya neza nyirizina icyaba cyajyanye na i Dubai, dore ko atari ibintu yari amenyereweho cyane. Gusa nk'uko twari twabasezeranyije gukomeza gukurikirana iby'iyo nkuru, twaje kumenya ko Nana burya hari ibintu byamujyanye Dubai ndetse by'ingenzi cyane, bityo bidusaba gushaka amakuru yimbitse kugira ngo tuyabagezeho nka Kigali Magic. Abantu nyuma yaho uwitwa Young Grace ashyiriye ku mbuga nkoranyambaga ze cyane cyane Instagram amafoto ya Nana ari kumwe n'umugabo ahantu bicaye ahantu muri salo, ubona ko bahuje urugwiro. Ukuntu abantu benshi bagiye babigarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga bibaza ibintu byinshi cyane, ndetse ku muco w'Abarabu dusanzwe tumenyereye uburyo bari bamezemo Nana n'umugabo bari kumwe bicaye aho muri salo, byagaragara ko bari gutegura ibintu bikomeye cyane, ndetse abantu benshi banabyitiranya n'uko wenda Nana yaba yakoze ubukwe agakora ubukwe mu ibanga. Byateje impagarara, abantu benshi babyibazaho, bibaza se ni gute Nana yaba agiye gukorera ubukwe hanze ndetse agakoranwa ubukwe n'umugabo udasanzwe umenyerewe cyangwa se batamenyeranye cyane, byaba byagenze bite se, ibintu byaturutse kuki? Gusa twakomeje gukurikirana inkuru nk'izo ngizo, abantu benshi nanone bagaruka bavuga ati wasanga wenda ari shooting cyangwa se ari filime baba bari gukina, Nana akaba azagaragaramo ari kumwe n'uwo mugabo, ikaba wenda yaba ari scene imwe muri utwo duce tw'iyo filime baba bari gukina. Abandi bakaza bavuga ibindi bitandukanye, bakaza bemeza ko wenda yaba ari amashusho y'indirimbo ya Young Grace yaba yaramujyanye hariya bakayishutingira iyo Dubai. Ibyo nibyo twakomeje kugenda dukurikirana, gusa na n'ubu magingo ya turacyakurikirana ngo tugire ko twamenye amakuru arambuye kuri ibi ngibi, tuzabe tuyagarukaho ubutaha. Gusa ni ibintu byakomeje kwibandwaho n'abantu benshi cyane bakunda uyu mukobwa Nana Uwamwezi Nadege, dore ko ari umuntu n'undi usanzwe ugarukwaho byanze bikunze hari ikintu yashyize kuri izo mbuga nkoranyambaga ziwe akoresha. Gusa ibi ngibi byaje bidaturutse ku rubuga nkoranyambaga rwe rwa Instagram, ahubwo biturutse kuri urwo rubuga nkoranyambaga rw'umushuti we Young Grace. Akaba ari we washyizeho aya mafoto abiri ndetse yandikaho Nadege gusa ntiyagira ikindi. Abantu benshi bajya mu gihirahiro babura ibisobanuro byimbitse, bidusaba nkatwe nk'abanyamakuru kugenda dushakisha twibaza se n'icyo cyabaye, gusana n'uwo magingo ya turacyabikurikirana. Gusa amakuru agenda tugeraho nuko byamaze igihe kitari gitoya, dore ko aba bakobwa bombi bamaze iminsi itari munsi y'itanu mu gihugu cya Arabia Saudite cyangwa se hariya mu mujyi wa Dubai.
Birumvikana ko rero baba barahakoreye akazi gakomeye cyane nubwo tutaramenya neza nyirizina iby'ayo mafoto abiri uwo mwezi na Deje yagaragayemo yicaranye n'umugabo ahantu muri salon. Mu gihe tubakurikiranira iyi nkuru tubaye tubashimiye kuri Kigali Magix, gusa uko amakuru azayagenda tugeraho tuzaya tubagezaho gatanu kuri gatanu. Turabashimiye nka Kigali Magix, mugira ibihe byiza. Inkuru ngizi nakagaruka kuri Kigali Magix. Ciao ciao.